Twongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Joke ya YouTube channel yacu, tubahaye ikaze aho muherereye hose mu Rwanda hose, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru, amajyepfo, abadukurikiye ku mugabane wa Afurika, ibwota amasimbi, mu Buraya, muri Amerika no muri Aziya, aho turabizi ko mudukurikira cyane, tubahaye ikaze. Nk'uko mubizi, uru ni urubuga rwaje kugira ngo rubahe amakuru yose ahagije ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Uyu munsi tukaba dufite umutumirwa mwiza cyane ugiye kudufasha akadusobanurira bimwe mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, cyane cyane ku bijyanye n'ukwezi k'umugore. Njyewe babwira nitwa Shadayi, mbahaye ikaze. Reka nakire umutumirwa wacu w'uyu munsi. Tuguhaye ikaze muri Joke. Murakoze cyane. Watangira wibwira abadukurikiye. Yego, murakoze. Amazina yanjye nitwa Teriteka Ange Litiana. Yego, nkaba ndi umunyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda. Niga mu mwaka wa kane, niga mu ishami ry'ubuvuzi. Yego. Itera iteka Ange Litiana ni umukobwa mwiza cyane wiga ibijyanye n'ubuvuzi, ugiye kudufasha gusobanukirwa. Ndabararikira ko kuva iki kiganiro gitangira kujya kugisoza utazavaho utarebye buri segonda z'iki kiganiro, kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'ibyo Ange atuzaniye. Ariko mbere y'uko dukomeza, ese itera iteka bisobanuye iki? Urakoze. Itera iteka ni izina ababyeyi banjye banyise. Ubundi iteka ni nk'umugisha. Ni nk'umugisha. Urumva, niba baranyise ngo itere iteka, ni ukuvuga ngo ni Imana yabahaye uwo mugisha wo kumbona nyine, bakabyara umwana. Uri umunyamugisha. Yego. Natwe muri ni make. umugisha kuba tugufite hano muri Joke. Cyane, murakoze. Uyu munsi mugiye kutuganira ku ki? Uno munsi turarebera hamwe ukwezi k'umukobwa cyangwa k'umugore ni iki. Tuze no kureba ku kintu kijyanye n'igihe cy'uburumbuke. Turareba ngo ni iki, ese ibihe bimenyetso waba ufite nyine cyakwereka ko wenda uri mu gihe cy'uburumbuke. Turebere hamwe ni na bimwe mu bintu bigize ukwezi k'umugore Ibyo cyangwa k'umukobwa. byose nibyo tuza kurebera hamwe. Yego. Nko mu ijambo rimwe, nko mu Cyongereza, ubwo twabyita iki? Twabyita empowering girls. Yego, empowering girls muri ku track their fertility and understanding menstruation. Ni ukuvuga ngo abakobwa bacu badukurikiye tugiye kubafasha kugira ubumenyi buhagije uko babasha kumenya igihe cyabo cy'uburumbuke ndetse n'uko babasha kumenya ukwezi kwabo. Tuguhaye ikaze rero, dusangize amakuru menshi ku bijyanye n'ibyo. Murakoze cyane. Ukwezi k'uburumbuke, no ukwezi k'umugore cyangwa k'umukobwa, ni igihe, ni cya gihe hagati ya wa munsi yaboneyeho imihango kugeza kuri wa munsi ubanziriza umunsi azaboneraho imihango ikurikira. Ni ukuvuga ngo niba nabonye, urugero wenda niba imihango ishize wenda yaraje nko kuri 5 z'ukwa kabiri, ubwo akabona nk'indi, ateganya kubona nk'indi wenda nko kuri 6 z'ukwa gatatu. Ubwo ni ukuvuga ngo cya gihe kiri hagati y'5 no kuri 5 zindi nicyo gihe twita igihe niko kwezi k'umukobwa. Numva ni ya munsi, kuva wa munsi yaboneye imihango yiwe kugeza kuri umunsi ubanziriza ya mihango ikurikira. Wa wundi w'imihango ikurikira ntabwo uwubaramo. Yego. Noneho ikagira ibice. Ikagira ibice. Hari icyo twita igice cya mbere, twita mu ndimi z'amahanga luteal phase. Ni icyo gice igi riba ririmo gukura muri twa dusabo tw'intanga. Noneho icyo gihe icyo gice nyine iba igi riba riri gukura nicyo twita follicular phase. Hama hakaba igice cya kabiri aricyo twita ovulation. Ni igice cya gihe rya gi ryasohotse rivuye muri twa dusabo tw'intanga rikajya muri ya miyoborantanga rigiye gutegereza. Icyo ni cyo gihe twita ovulation. Noneho hakaba n'ikindi aricyo cya gatatu nicyo cya nyuma cyitwa luteal phase. Luteal phase yo ni cya gihe ubundi imara iminsi 14 kandi ntabwo igihinduka. Waba ufite ukwezi kwawe kw'iminsi 25, waba ufite ukwezi kw'iminsi 28, ukwezi kw'iminsi 30, luteal phase, icyo gice cya nyuma, ntikijya gihinduka ku mukobwa cyangwa ku bagore bose. Kiba kimara iminsi 14. Ni cyo gihe rero niyo tuvuze noneho igihe cy'uburumbuke ni cya gihe kiza mbere, iminsi 14 mbere y'uko imihango iza, noneho kumva ni mbere ya phase ya luteal phase ikitangira. Umunsi wa mbere iyo phase itangiye nicyo gihe twita ovulation ubundi. Noneho igihe cy'uburumbuke aba ari ya minsi ushobora kuba wasama mu gihe ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye. Yego, icyo gihe dufite ukuntu tukibara, yego, bigendeye wenda ku kwezi kwawe, iyo ufite ukwezi kudahinduka cyangwa ukwezi guhinduka, ibara bitandukanye. Niba mbyumvishe neza, bivuze ngo ukwezi k'umukobwa cyangwa se k'umugore gutandukanye n'uku kwezi tugira gusanzwe kuri kalendari. Buri mugore wese afite ukwezi kwe, kukagira ibice bitatu nk'uko watubwiye. Habanza igice cya mbere cya follicular phase, hakazaho ovulation, hakaza na luteal phase. Igice kidahinduka ni icya nyuma. Ni icya nyuma. Ku bagore bose. Ku bagore bose. Ubwo nawe urimo n'abandi bose ni 14. Cyane. Icya mbere cyo kuki gihinduka? Icya mbere kirahinduka kuko ntabwo, urumva, ntabwo twese tugira, ntabwo tunganya igihe, ariko igihe cya nyuma, igice cya nyuma nicyo twese tuba tunganya, tuba dufite iminsi 14. Niyo mpamvu niyo ugiye kubara igihe cyawe cy'uburumbuke ufata kuri wa muntu ufite, aho turi ko turavuga kuri wa muntu ufite igihe kidahindagurika, kuko kuri wa muntu ufite igihe kidahindagurika, tujye tugiye kubara igihe cy'uburumbuke, dukuramo, dufata kwa kwezi kwe, niba kumaramo 28, niba ari 25 canke 21, turakuramo 14, iminsi 14. Okay, reka dufate umukobwa cyangwa umugore ufite iminsi 28 y'ukwezi kwe. Ndagira ngo tubwire uyu mugore ibyo bice byose uko ari bitatu. Tuvuge ngo igice cya mbere kizava kuri uyu munsi kigeze kuri uyu munsi, noneho ajye muri ovulation, aribyo twita mwese iminsi y'uburumbuke, none tugere no ku gice cya nyuma kugira ngo tubashe kubyumva neza. Wenda nk'urugero, ni urugero tujye gutanga urugero, umukobwa, umwana w'umukobwa, wenda cyangwa umugore abonye imihango kuri 5 z'ukwa kabiri. Ubwo ikintu turi bukore, wenda dufate ko uwo mukobwa afite iminsi, ukwezi kwe kumara iminsi 28. 28, ubwo uwo mukobwa cyangwa uwo mwana w'umukobwa cyangwa umugore azabona imihango, singiye kubara wenda, ariko reka tugire nko kuri 6. Yego, mpaye urugero nko kuri 6 z'ukwa z'ukwa gatatu. Ubwo ikintu tugiye gukora ni ukuvuga ngo ya phase ya mbere, cya gice cya mbere kizahera he? Tuzabara iminsi 14 duhereye kuri wa munsi yaboneyeho imihango ikurikira kuri 6 z'ukwa gatatu. Ntabwo tuzawubara kuko uwo munsi yari umunsi w'imihango. Tuzahera ahubwo ku munsi uwubanziriza, tubare iminsi 14. Kuri 5. Tuza imbere. Yego, tuzi imbere. Tuza imbere, tuvuye kuri ya mihango ikurikira yayigiyemo, ni ukuvuga reka dufate ko yayigiyemo, ariko afite n'itariki ya mbere yabanjirijeho imihango. Noneho haragiyeho bwa kabiri, azabara ahereye inyuma, akuremo wa munsi yaboneye imihango, aba ari iminsi 14. Iminsi 14, ubwo uwo munsi wa 14. Arabara rimwe, kabiri, gatatu. Ntabwo abara ngo umunsi wanditseho 14. Oya, urabara rimwe, kabiri, gatatu, kane, gushika ku munsi wa 14. Ubwo kuva ku itariki ya 5 z'ukwa gatatu. Z'ukwa gatatu. Rimwe, rimwe, kabiri, uza imbere. Ajya mu kwa kabiri. Aza mu kwa kabiri. Aza imbere. Ubwo iyo tariki ari ubwo iyo uwo mubare uraba uri kuri uwo munsi wa 10, kuri uwo mubare 14, amaze kubara 14. Iyo tariki iraba ihari, uwo ni umunsi wa ovulation. Niwo munsi yagiriye mu munsi w'uburumbuke. Niwo munsi iryo rigi ryasohotse rivuye muri twa dusabo tw'intanga, rikaza rigiye muri ya miyoborantanga, rigiye gutegereza. Uwo ni wa munsi twita umunsi wa ovulation. Igi ryahiye, rirarekurwa na twa dusabo tw'intanga, tukajya mu miyoborantanga. Noneho follicular phase yoyo, ubwo tubaze ko ovulation yabaye kuri ya tariki twabaze iminsi 14. Umva ngo kuri ya munsi wa ovulation gushika kuri ya tariki ibanziriza iminsi y'imihango niyo twita Ubwo iyo niyo luteal phase. Yego, niyo luteal phase. Noneho urumva guhera kuri wa munsi wa ovulation uzamuka imbere kuri wa munsi yaboneyeho imihango, yaboneye ya mihango yo mu kwa kabiri. Yo mu kwa kabiri. Ni ya follicular phase. Ubwo niba yarayibonye ku itariki ya 1 z'ukwa kabiri, ubwo turabara rimwe, kabiri, kuri 14 z'ukwa kabiri, ubwo yagiye muri ovulation, niba mbyibuka neza. Yego. Ubwo twava aho ngaho tugakomeza tukagera muri luteal phase. Okay. Ase ubundi uburumbuke ku mukobwa ni iki? Uburumbuke, yego, uburumbuke, igihe cy'uburumbuke ni kwa kundi, ni cya gihe ugeramo ukaba washobora gusama mu gihe ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye, kubera ko cya gihe cy'uburumbuke, nk'uko twabibonye, ni ovulation. Igi ryagiye muri twa tuyobora ya miyoborantanga, rirategereje. Icyo ritegereje ni iki? Ni ya ntangangabo iza kugira ngo habeho kuba byahura, icyo nahita ngo ni fécondation, hanyuma bikaza kuza kujya mu nyababyeyi. Noneho hakabatangira gukorwa nyine kwa kundi umwana aba développé. Aha niba mubyumvise, abakobwa n'amagi, igi ry'umugore ubwo ni iki? Ni intangangore. Intangangore. Ni intangangore. Ni intangangore. Intangangore nicyo niko twagita, niko dukunda kuvuga ngo igi, ariko ni intangangore. Ubwo ni igi ry'umugore. Yego. Ni ukuvuga ngo iryo gi, niba nabyumvishe neza, muri cya gice cya mbere cy'imihango rirakura. Rirakura. Ryamara gukura, ku munsi wa 14 ubwo riba ryahiye. Rikavamo. Ryarangiza rikavamo, intangangore ikavamo. Rikavamo. Nuko igategereza intangangabo, niba yitegereza. Yego. Yayibona, umuntu agasama. Agasama. Atayibona, akazajya mu mihango ukundi. Yego. Ah, okay. Imihango si ubundi umuntu utazi imihango icyo ari cyo, nk'abasore badukurikiye, hari abantu batuzi imihango ni iki? Imihango rero, imihango ni ubundi iyo rya rigi, ya ntangagore yavuyemo, ikava muri twa dusabo tw'intanga, ikajya muri ya miyoborantanga itegereje ya ntangagabo. Icyo gihe ubundi imara iminsi 2. Imara iminsi 2 itegereje. Iyo iyo minsi 2 igize irangiye, irapfa. Iyo ipfuye, ntabwo ihita isohoka ako kanya. Iraba irimo ngaho. Noneho iyo habayeho cya gice cya ovulation, iyo cyatangiye, umubiri hari umusemburo ukora witwa progesterone. Uwo musemburo uragenda ukubaka nyababyeyi, ibintu byose bizashobora gutunga umwana mu gihe habayeho gusama. Rero iyo ibyo bintu byose birikora kubera umusemburo waje ukaba mwinshi, ukabikora muri nyababyeyi, nyine ikikora pe, ibintu byose byatunga umwana mu gihe ashobora kubasama. Ariko byagiye bitegereje iminsi 2, iyo rirangiye nta ntangangabo ribonye, ritaripfa. Noneho iyo rero ntago ibyo bintu byakozwe, byo bisohoka ryari? Ni kwa kundi nyine ya luteal phase nayo ihita izamo, niyo turimo, hakagera kuri cya gihe cy'imihango yindi ikurikira. Iyo mihango rero nibwo hata hakorwa, urumva. Umubiri urahita urecognizinga ko nta gusama kwabayeho, igakora umusemburo bita prostaglandin. Uwo musemburo ukaza ugafata nyababyeyi ika navuga gute, contractinga, ikihuza. Yego, ikihuza. Ikihuza, ikabikuramo. Bya bintu byose byari byakozwe bigacikagurika. Muri uko gucikagurika rero nibyo bita biza ayo maraso tubona ava mu gitsina. Iyo rero niyo twita imihango. So bivuze ngo imihango, ku muntu utabizi, ni Ni amaraso amaraso ava mu gitsina ariko kwezi. Yatewe buri kwezi? Buri kwezi. Hari n'abajyamo kabiri mu kwezi. Ariko bitewe. Na kabiri mu kwezi? Yego. Bya bintu birakaze. Nyine nk'umuntu ufite nk'ukwezi kumara iminsi 21, urumva niba ngiyeyo kuri 2, nzasubirayo kuri 22. Ubwo ibyo Kandi mu kwezi kumwe. Ntibiryana? Ku imihango ikajyana. Eh. Iyi ntabwo yabura kujya. Hari abababara bari mu mihango, hari n'abatababara, kuko imibiri ntabwo ikozwe mu buryo bumwe. Niba mbyumvishe neza, hari umusemburo uba warashinzwe kwitegura umwana yitwa progesterone. Uwo musemburo rero, iyo wakujije nyababyeyi ikirema, iyo ushyize mubiri, kubera ko wa mwana ataje, niho ya nyababyeyi yongera ikavaho, igashwanyuka, umuntu akabona amaraso asohoka. Bitumye nibaza, tugendeye ku mutwe dufite wo kuvuga ngo "Empowering girl on tracking their fertility and understanding menstruation", bitumye nibaza: ese kuki ari ingenzi ko abakobwa batoya bumva neza uku kwezi k'umugore, ndetse bakamenya n'igihe bashobora gusama? Kuki ari ngombwa ko abantu babimenya? Kuki ari ngombwa? Impamvu ari ngombwa ko abana bamenya, abana b'abakobwa bamenya ukwezi, ukwezi kwabo cyangwa igihe cy'uburumbuke, bizabafasha cyane, kubera ko nk'umwana w'umukobwa, icya mbere, niba amenye ukwezi kwe, akamenya ati ukwezi kwanjye kumara iminsi runaka, niba ari iminsi 20 n'ingahe, nkayimenya, bizamufasha kumenya ngo ese ndategura nyine mu mutwe wanjye ndavuga nti ubwo ubutaha igihe cyanjye kizaba ari kino. Ntibizaze bigutunguye. Icyo ni icya mbere, ntibikaze bigutunguye. Ikindi ni icya kabiri, ukamenya ngo nko ku muntu wenda ushaka gusama, akamenya ati igihe cyanjye ni runaka, mba ni icyo gihe cyanjye cy'uburumbuke, niba akamenya noneho niba ashaka gutegura ko yatwita, akaba yatwita, kuko aba azi igihe cy'uburumbuke, akaba noneho akavuga ati akabitegura nyine agendeye kuri icyo gihe cye. Abakobwa batoya, ubundi umukobwa atangira kujya mu mihango ryari? Umukobwa bigenda bitandukanye. Birategwa, ariko nk'urugero wenda nk'aho twafatira kuva ku myaka 9 kuzamuka. Hari n'abayijyamo bafite imyaka 9. Biterwa n'umubiri w'umuntu ukuntu. Ni ukuvuga ngo buri mukobwa wese aba agomba kumenya uko kwezi kwe, kugira ngo azamenye uko yitwara bitamutungura ahari, cyangwa se akaba yanasama atabiteguye. Gusa n'umwana w'imyaka 9 yasama? Yego. Mu gihe yamaze kujya mu mihango, yasama. Bivuga ngo kuba wagiye mu mihango égale ko ushobora gusama? Yego. Ubundi imihango ni nk'ikimenyetso kikwereka ko ushobora gusama, kuko urumva niba ujya mu mihango, ni ukuvuga ngo ufite ya ntangagore irajya nayo za process zose nakubwiye, irava mu dusabo twayo ijye gutegereza, ni ukuvuga ngo wanasama. Abadukurikiye, muri kumva ko ari ingenzi cyane ko uba ugomba kumenya neza ukwezi kwawe, ukamenya niho umwana w'umukobwa atangiye kuzuza imyaka 9 ko ashobora gutangira kujya mu mihango, uba ugomba kumwigisha. Bitumye nibaza: ni ubuhe buryo umubyeyi cyangwa se undi muntu urera umwana yakoresha yigisha wa mwana muto w'umukobwa, kugira ngo abashe kugira ubumenyi bwisumbuye cyangwa se buhagije ku bijyanye n'uku kwezi k'umugore? Yakoresha ubuhe buryo? Yego. Murakoze. Nk'umuntu w'umubyeyi cyangwa umurezi uwo ari we wese, ikintu yakora, hari ikintu tujya tubona hano hanze muri sosiyete tubayemo, ikintu cy'ababyeyi. Ababyeyi baritinya cyane ku kintu cyo kuganira n'abana babo. Ugasanga umubyeyi, wenda umwana agiye mu mihango afite imyaka 10, imyaka 10 pe, aba ari umwana muto cyane. Noneho ugasanga icyo gihe umwana ntamenye ibyo ari byo. Wenda hari n'igihe umwana ashobora no kubishyuha, akavuga ati: "Ibintu wenda batanankubita bazi ngo ni ibyo nakoze wenda," cyangwa bakabona ati: "Ni amakosa nakoze nyine," akagiramo akantu k'ubwoba, ntagire ikintu abibwira. Urumva ko ari ikibazo niba ugiye mu mihango niwe ntagire n'umuntu umwe ubibwira. Ubwo se uzabikora dute? Uzabona bya bikoresho by'isuku gute? Uzabona se nyine ninde ugufasha? Wenda ugiye nk'uko imihango ijyana, nizakujya se uzabigenza gute? Nyine yaba ari ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu nashishikariza ngewe ababyeyi bari kudukurikira, ikintu cya mbere bakora, kuganira n'abana babo. Kuganira ni ingenzi cyane. Ukaganira n'umwana kuva akiri muto, utangiye kubona umwana we arimo gukura nyine, ukavuga ati: "Wenda reka muganirize," mubwiye nti: "Ntibizagutungure," ati: "Nubona bino bintu bibaye gutya, uzahita uza umbwire," ati: "Wenda uzamenye kwitwara gutyo." Na cya gihe bibaye ukamuganiriza, akamenya ukuntu yazitwara, uko abaye umuntu mukuru, ko agiye mu mihango, ashoboye gusama igihe cyose, yakora imibonano mpuzabitsina idakingiye ari muri cya gihe cyiwe cy'uburumbuke. Ukamusobanurira, ukamubwira ati: "Wirinde bino na biriya." Yego. Ababyeyi bo ubwabo barabizi? Ibyo bintu kubyirinda? Oya, byo kubara ndavuga, kumenya ubwo bumenyi yatanga, bo barabufite? Ababyeyi, navuga ngo umubyeyi ashobora kuba, ntabwo ari bose, ntabwo bose bagira ubwo bumenyi, ariko abenshi barabufite. Ushobora kuba, kuko kubara ni nabwo buryo abantu benshi baba bazi, nubwo batabukoresha kubera ko budashobokeye abantu bose, kubera ko hari igihe butajya bukunda, ntabwo bworohera abantu bose. Ariko benshi baba babizi. Gusa n'abatabizi, hakorwa ikintu ku buryo ababyeyi bahugurwa nabo kugira ngo bajye bigisha abana babo, cyangwa mu gihe badashoboye kuba bafite ubumenyi buhagije kuri ibyo bintu, bakegera ibigo bishobora kuba bitanga ubwo bumenyi, bagakoresha uburyo ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ryaraje ubu unye, hasigaye hari ama application, atanga izo nama ku bana b'abakobwa. Ubwayo Jocare irabikora cyane. Ya, turabikora. Jocare dutanga amakuru, bagira na application. Hejuru cyane. Ego, yo gutanga amakuru ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Ku babyifuza, mujya kuri website yabo mukareba, biba biriho cyane. Ikindi, hari application yagize UNICEF yashyizeho yitwa Oki. Nayo ni application ikora ibyo bintu, itanga amakuru. Uragenda ukabaza, ukavuga ati: "Wenda ngewe nagiye mu mihango igihe runaka, ese nzasubirayo igihe kingana gute? Ese ko numva ndi kubabara mu mihango, ese ni ibintu biri?" Nyine ukababaza nk'uko ubaza, kuko ni ikoranabuhanga ryaje, ubundi bakaguha ibisubizo ku bibazo byose wibaza muri cya gihe ufite wa mubyeyi wenda udafite ubumenyi buhagije bwo kuba yakubwira ibyo bintu. Ababyeyi bakabyifashisha, bakifashisha ayo ma application, bakifashisha ayo ma website ahari yo kuba nabo bakihugura, hama bagaha ubwo bumenyi abana babo.